Yes, reka mbifurize ibihe byiza ku bantu dukomeje kubana. Ni byiza ko mudukurikira. Niba ari ubwa mbere tujye kubana kuri uyu murongo, kanda subscribe kugira ngo uko twasohoye ikiganiro gishya ujye ukibona mu ba mbere. Aka kanya tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'izina Sonia. Sonia rero ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rifite inkomoko mu Kigereki, risobanura ubwenge. Rikaba rero rikunze kwitirirwa abantu bo mu Burusiya ndetse no muri Aziya. Sonia rero nta muntu n'umwe ajya yishingikirizaho. Iyo yageze ahantu ashobora gutangaza abantu yahasanze bitewe n'uburyo yita ku bintu byose, ndetse akananenga kuvugisha abantu mu byiciro barimo. Sonia rero ntakunda kumva ibitekerezo by'abandi kuko we yumva yihagije, kandi aterwa ishema no kugira ibyo ageraho nta muntu umufashije. Sonia rero ashobora gushidikanya kandi ntiyizere, ariko agerageza guhisha ikintu cyose aba atekereza. Sonia rero agira amarangamutima menshi ariko atagaragara inyuma. Yishimira gukundwa ndetse no gukora ibintu bituma abantu bamukunda. Kuba inshuti ye rero yumva ari byiza kuko aba akeneye umuntu yagisha inama ku byo ashaka gukora. Sonia rero azi kuvuga amagambo ahumuriza inshuti ye ndetse no kuba yamugira inama ku kibazo inshuti ye ifite. Gusa we atoranya inshuti kuko we ntabwo apfa kwizera abantu, kandi aha umwanya umuntu yizera yahisemo kubera impamvu runaka. Sonia rero akunda akazi, gusa nanone akazi ke kagenda neza iyo afite umubano n'abantu bakorana. Sonia rero iyo akiri umwana aba afite ubwigunge bwinshi kandi ntabwo apfa kuvuga uko yiyumva. Sonia rero ni umwizerwa kandi agira ibitekerezo byiza. Ababyeyi be biba byiza iyo bamutoje kuvugisha abantu akiri muto. Sonia rero iyo akiri muto usanga ahangayikishijwe n'ubuzima mu gihe abandi bana baba nta kintu bitayeho. Mbese atangira gutegura ejo hazaza akiri muto cyane. Sonia rero igihe ari kwitekerezaho usanga aba ari wenyine. Akunda gahunda ndetse no kubahiriza igihe. Sonia rero akunda ibintu bidasanzwe, agira ibanga cyane kandi ntabwo ajya ahemuka. Mu mirimo akunda gukora, akora imirimo y'ibijyanye n'ikoranabuhanga, ubumenyi bw'ikirere, imitako, imideri ndetse n'indi migeni yumva yuko yakora. Dusoje dusuhuza abantu bose bitwa ba Sonia aho bari hose. Imana ibarinde, turabakunda cyane. Hagati aho, niba wifuza ko hari izina twagusobanurira, watwandikira muri comment tukaba twari gusobanurira twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Niba utarakora subscribe, ikore, ukande no kunzogera kugira ngo ibiganiro byacu ujye ubibona umunsi ku wundi. Turabashimiye mwe mwabanye natwe muri iki kiganiro. Naho ubutaha, njye mwumva ndi Mr Felix. Imana ibarinde, turabakunda cyane. Naho ubutaha.